sobanukirwa iyi modeli agace na ka 17. ni ukuvuga ngo mbazaniye modeli y'ikanzu hano nje kuyibasobanura mu minota mike kugira ngo usobanukirwe neza akantu ko kandi ku bijyanye n'iyi kanzu. Iyi kanzu reba hano, igitambaro cyose wayikoramo ugiye kuyikora cyangwa se ugiye kuyikoresha, ni ukuvuga ngo abari mu gitenge nibura wakoresha ibipande bitatu byose kugira ngo iyi kanzu ivemo ingana gutya. Abari mwitise nibura ni metero 5, kubera ko ino kanzu ifite vore ebyiri zigerekeranyije hasi. Hari akavura ko hasi cyane karimo fronce, akavura ka kabiri uturutse hasi gakase muri biye, kandi umwenda iyo ukase muri biye akenshi utwara igitambaro kinini. Noneho hakajyaho igice cyo hejuru mu gatuza, hakajyaho amaboko. Ari amaboko mureba hagana hari hasi harimo fronce, hejuru ni ukuvuga ngo ndaje ngusobanurire ku muntu ushaka kuyikora ujye ki wayikoramo. Ariko nk'uko umuntu ushaka kuyikoresha nakubwiye ngo imico 3 y'igitenge cyangwa nibura metero 5 zitisi. Reka nkwereke iyindi kanzu ijya kumera nkayo, njya nkubwira itandukanyirizo uburyo ki zikozemo, kandi zikaba zikozwe mu buryo bumeze nk'ari bumwe ariko zigatandukanyirizwa ku tuntu duto cyane. Reba nk'ingi yindi iri hano nayo bijya kuba bikoze kimwe ariko dore aho bitandukaniye. Ni ukuvuga ngo vura yo hasi koko ni fronce no mode nk'iyo hasi, ariko iyo hejuru nayo urabona ko ari fronce. Mu gihe nakubwiye ko iriya kanzu ya mbere nakweretse yo ivura yo hejuru ikase muri biye, wenda nano ushaka wayikora muri biye ugashyiramo udufuronse, ariko ushaka no hejuru naho ushaka gukora furonse bitewe n'uko ubishaka ukagira furonse ebyiri zigerekeranyije. Ni ukuvuga ngo itandukaniro riri kuri iyi kanzu n'imwe ya mbere ni hano ku maboko, wenda no mu nda ushobora gushyiramo turiya dufuronse, ariko amaboko yacu urabona ko arasatuye, kandi ikindi afite sentire hariya hasi. Ibi ngibi biroroshye mu gihe cyose waba wamenye uko bakora ino kanzu, modeli yose wamenya ikoze nyine nk'iyi kanzu, uko wayihindura kose wayikora. Dore n'ingiyi nayo yirebe hano, ni ukuvuga ngo hasi bikoze kimwe, ni ukuvuga ngo aho bitandukaniye ni hariya hejuru ku ijosi cyangwa se mu gatuza. Aho nta maboko iyi ngiyi ifite, ni ukuvuga ngo hejuru ikoze busengeri. Amadizayini yose washiramo icyambere nuko ari forume y'iriya kanzu. Rero abantu bakunda bitandukanye. Hari uvuga ati ngewe ndashaka amaboko, ngewe sinyashaka, ngewe ndashaka amagufi, ngewe ndashaka maremare. Ni ukuvuga ngo hano wakura ino kanzu ariko akayigira ngufiya. Sasa rero ku muntu ushaka kuyiga, ushaka kwiga akantu ko kandi iyi kanzu ikoze gutya, rikaze nkwereka isomo wajya kwiga. Iryo somo ryagufasha no kumenya uburyo ki wahinduranya nk'amamodeli agiye atandukanye. Dore rero n'ubundi bwoko bumeze nk'iriya kanzu, ariko iyi yoho ahagana muri tayo urabona ko yegereye. Ibi byose wabikora nawe usibye vura ziri hasi uko wazigerekeranya kose. Dore naho zigerekeranyije hasi inshuro nyinshi, wenda ni modeli yindi nshyashya iriho hano, amaboko urabona ukuntu akoze. Ni ukuvuga ngo wowe ubwawe cyangwa se umukiriya niwe ufite kuza akakubwira ati ndayishaka ko wayikora gutya cyangwa se gutya. Noneho wowe umutayeri reka nkwereke, ubundi nakweretse icyo nakwita nka forumire, ibindi byose wabyikorera. Ni ukuvuga ngo iyi kanzu narayigishije. Jya kuri YouTube channel yanjye hano wandikamo ngo isomo kwiga kudoda season ya 10 episode ya mbere, uhere ku ya mbere. Urabona ino kanzu nigishije imeze nk'iya nakweretse bwa mbere. Hasi ifite iriya vora nakubwiye, hejuru nabwo ifite indi vora ya kabiri kase muri biye, noneho n'agace ko mu gatuza kandi iregereye nta kibazo. N'amaboko yacu aragerekeranyije inshuro ebyiri kuriya uri kubibona. Ni ukuvuga ngo ukene kandi ifite n'akandi kazazani akagongo kari hari agaca hagati mu gituza no mu nda kakazenguruka. Ushaka kumenya no kanza akantu ko kandi ureba isomo ryayo hano rirahari, riratangira rikanarangira neza akantu ko kandi gukata no guteranya. Ni ukuvuga ngo wowe umutayeri urahita umenya uburyo ki wakora ino kanzu, kandi wamaze kumenya uko ikorwa no guhinduranya amamodeli ntabwo byaba ari ibintu bigoye. Bye bye, ndabakunda.